Jesuru komeze rugwizi muwe Nicho rubere yeho Naruhari igicumbi mu muti mugukunda Nakizaruhunga abanya Uri mwiza uri gitego bigatuma rero tugira umuryango utekanye. Nagira ngo mbabwire yuko uyu muhango mwajemo uteganywa n'itegeko nshinga igihugu cyacu kigenderaho mu ngingo ya 17 ahiha uburenganzira umuntu bwo gushyingirwa no kugira umuryango. Uyu muryango ari naho ibintu byose bishingiye. Uburenganzira bwo gushyingirwa no kugira umuryango burengerwa n'amategeko. Icya kabiri ni uko nta muntu ushobora gushyingirwa atabyemeye ku bushake bwe. Niyo mpamvu muba mwarafashe umwanya mukaza hano abageni bombi bakaza bakatubwira ko bafashe icyemezo bahisemo tukagenzura ko bujuje ibisabwa abikore kandi iyo hagize utambama turabyubahiriza tukabanza tukareba uburenganzira bwe n'ibyo atambamira ngira ngo ari nayo mpamvu mwabonye twatinzeho gato hari utubazo twakemuraga ariko byarangiye neza. Itegeko igihugu cyacu kigenderaho biteganya yuko ishyingirwa ryemewe ari irikorewe imbere y'ubutegetsi bwite bwa leta ariko bikanavuga yuko rishobora kubanzirizwa n'indi mihango gakondo ikorwa mu miryango irimo gusaba ariko itegeko nanone rigateganya yuko umuntu udafite inkwano adashobora kubuzwa uburenganzira bwo gushyingirwa kuko inkwano ntabwo ari itegeko umuntu ashobora kuyitanga ashobora kwemererwa agahabwa umugeni akazayitanga nyuma cyangwa se ashobora no guhabwa umugeni adasabwa inkwano. Uri mu basezerano kuko umuntu ashobora guhitamo umuryango ushobora guhitamo kuguha umugeni utagusabye inkwano bashobora no kugukopa ukazayishyura aho uzayibonera ibyo byose biremewe. Inkwano rero itabonetse ntabwo bibuza gushyingirwa. Hari ibisabwa rero shingiro kugira ngo umuntu cyangwa se kugira ngo ishyingirwa ryemerwe biteganywa n'itegeko. Icya mbere
abashyingirwa bagomba kuba bujuje imyaka y'ubukure. Itegeko igihugu cyacu kigenderaho riteganya imyaka 21 ko ariyo myaka y'ubukure umuntu ashobora kwemererwa gushyingirwa. Icya kabiri, abashyingiranwa bagomba kuba badafitanye isano. Ntabwo dushyingira abageni bafitanye isano rishingiye ku maraso. Hanyuma icya gatatu, ntabwo dushyingira umuntu ufite amasezerano yabo. Uwasezeranye n'umugabo wa mbere cyangwa umugore wa mbere, ayo masezerano akaba akiriho agifite agaciro atarasezwa, ntabwo dushobora kongera kwemera kumushyingira. Niyo mpamvu tubanza kubigenzura mbere y'uko tubashyingira, tugasuzuma ko uwo tugiye gushyingira nta rindi sezerano afite, twabona ari ntaryo, tukabemerera kubashyingira. Hari impamvu rero zikomeye zishobora gutuma ishyingirwa ryakozwe rita agaciro ku buryo budasubirwaho, nk'uko biteganywa n'ingingo y'193 y'itegeko rigenga abantu n'umuryango. Izo mpamvu rero ni izi zikurikira, zenda gusa n'ibyo twavugaga. Icya mbere ni ishyingirwa ribaye umwe mu bashyingiranywe atarageza imyaka y'ubukure. Ariya twahoze tuvuga ibigenderwaho kugira ngo umuntu ashyingirwe. Aha rero turimo kuvuga ibishobora gutuma ishyingirwa ryabaye riteshwa agaciro. Iyo umuntu byagaragaye ko yashyingiwe ataruzuza imyaka y'ubukure, yatubeshye, izi ndangamuntu mubona barazihimba bakazituzanira. Ushobora kureba rero bakagira uko atubeshye, ariko iyo tubigenzuye tugasanga yaratubeshye, iyo ishyingirwa riteshwa agaciro. Icya kabiri, nanone iyo abashyingiranywe hari umwe ufitanye isano n'undi bakaba barabiduhishe, iyo bimenyekanye iryo shyingirwa naryo rishobora gusezwa. Icya gatatu ni ugushyingirwa bwa kabiri hari isezerano ryabayeho rya mbere. Uyu munsi turi mu ikoranabuhanga, wenda ibintu turabasha kubibona, ariko uyu munsi dushobora gushyingira umuntu wari warashyingiwe bitanyuze mu ikoranabuhanga. Akaba yari atuye za Rusizi, uyu munsi akaba yarimutse amaze imyaka 20 tumubona hano. Twakagira gutya rero ikindi sezerano twamushyingiye rishobora guteshwa agaciro hagakomeza irya mbere. Icya kane ni ishyingirwa ryabaye umwe mu bashyingiranywe atabyemera. Hari ibintu byabagaho imiryango ikarambagiriza umuntu bavuga bati uyu muhungu wacu yashaka no kubyanga imiryango ikabimuhatira. Uyu munsi rero iyo bigaragaye ko umuntu imirimo n'inshingano bikomoka ku gushyingiranwa, uyu munsi umusore yigenderaga agakora ibye, akaba ari aho yigenga n'umukobwa nawe akora ibye, ariko iyo abantu bamaze gushyingiranwa bagira inshingano ziteganywa n'amategeko bategetswe gukora atari ukuzisaba, baba bategetswe kubikora. Icya mbere, abashyingiranywe kubatoza ikinyabupfura n'umuco nyarwanda n'indangagaciro ziranga Abanyarwanda. Umwe mu bashyingiranywe n'undi kandi afite inshingano zo kumuha ibimutunga iyo ari we ufite ubushobozi bw'icyo yinjiza mu rugo. Ntawe ushobora kwisha undi inzara ari we ufite icyo yinjiza mu rugo, ategetswe guha undi ibimutunga. Abashyingiranywe kandi bagira inshingano n'uburenganzira bingana imbere y'amategeko, banagira uburenganzira bungana ku mitungo bitewe n'uko bahisemo kuwucunga. Bagomba kandi kugira ubwuzuzanye n'uburinganire mu rugo rwabo. Abashyingiranywe bagomba kudahemukirana, gutabarana no gufashanya. Iyo ukoze ikosa ryo kudatabara uwo mwashyingiranywe, ubifitemo inyungu ashobora kubiregera urukiko rukagutegeka ibyo usabwa gukora. Abashyingiranywe kandi
bafite inshingano yo kubana nk'uko biteganywa n'ingingo ya 207 y'itegeko rigenga abantu n'umuryango. Ntabwo umuntu ashakana n'undi umwe narangiza ajye kubukunda ubukwe bigenze bityo buri umwe yakabaye agumye iwabo kuko nta wundi waba ahungiza arahubwo abagiye gushaka umugabo cyangwa gushaka umugore. Ikindi nagira ngo mbibutse ni uko ingingo ya 208 n'ubundi y'iri tegeko rigenga abantu n'umuryango ibaha uburenganzira bungana ku mutungo nk'uko nari nabibabwiye. Hanyuma kutubahiriza zimwe muri izi nshira ngo munazitega amatwi neza ejo nutekereza no kujya gutandukana n'umuntu nubwo atari byo tubifuriza ibyo ushingira ku mategeko. Impamvu ya mbere ni ubusambanyi. Iyo umwe mu bashyingiranywe n'undi akoze ubusambanyi undi akamufata cyangwa se ashobora no kutamufata ariko akaba yabonye ibimenyetso simusiga bigaragaza ko yakoze ubusambanyi, umwe mu bafitemo inyungu ashobora gusaba urukiko yuko rubatandukanye. Iyi ngingo ariko iyo tuyivuze twongeraho ngo ubusambanyi bufite ibimenyetso ntabwo ari ugukeka si ukubwirwa ni uko ufite ibimenyetso simusiga bigaragaza ko umugore wawe cyangwa umugabo wawe yasambanye, si byo? Hari abantu umwe abona undi ahagararanye n'undi akirukanka akajya agakubitaho byacitse akavuga turiya mugore wawe mbonanye na gitifu buriya uragira ngo ntibyarangiye. Ariko ejo ninca ku mugore wawe hariya ku muhanda akampagarika nzamutwara kuko imodoka ni iy'abaturage si iyanjye. Ubwo rero numubona turi kumwe mu modoka utazirukanka ngo ujye kurega mu rukiko ngo umugore wawe yasambanye, si byo? Ugomba kuba ufite ibimenyetso simusiga yuko gitifu ubonanye n'umugore wawe yamusambanyije, si byo? Niwihutira mu rukiko rero ruzakubaza ibimenyetso nubibura witange. Icya kabiri ni uguta urugo nibura igihe cy'amezi 12 akurikirana. Nari nabivuze ko umugore ahaguruka aje gushaka umugabo n'umugabo nawe buriya aba yavuye iwabo reka ubifitemo inyungu ashobora gusaba urukiko yuko rubatandukanye. Aha ngaha kugira ngo byumvikane umugabo iyo ahagurutse avuye mu rugo abwira umugore aho agiye niba ari impamvu zo gupagasa akabimusobanurira bakabyemeranyaho akagenda. Ubu nanjye ntabwo mbi wanjye mba naravuyeyo mbanje kubyumvikana n'umugore nkamubwira ko ngiye gupagasa kugira ngo atazabona aya mezi ageze akavuga ko nataye urugo. So iyo amezi 12 atarashira rero ubundi uwo mugabo tuba tumufata nk'utarata urugo tuba tugifite icyizere ko azagaruka, ariko iyo arenze tuba tumaze kumutakariza icyizere ko atazagaruka muri urwo rugo keretse iyo abantu babyumvikanyeho. Icya gatatu ni igihano cy'icyaha gisebeje. Igihano cy'icyaha gisebeje kiri muri bimwe mu bishobora gutuma umwe mu bashyingiranywe n'undi asaba ku rukiko rubatandukanya. Dufate urugero, umugabo ni umujura wenda agari ukubimukekaho ariko ni ukuba urukiko rwabimuhamije. Iyo urukiko rumaze kwemeza ko umugabo ari umujura rwamuhamije icyo cyaha, umugore ashobora kugira ipfunwe ryo kwitwa umugore w'umujura agasaba urukiko ko rumutandukanya n'uwo bashyingiranywe cyangwa se umuntu yafashe umwana w'imyaka 2 aramusambanya. Umugabo wawe cyangwa umugore wawe wasambanyije wa mwana iyo icyaha kimuhamye umva kiguteye ipfunwe ushobora gusaba urukiko yuko rubatandukanye. Icya kane ni ukwanga gutanga ibitunga urugo. Nari nabivuze, iyo umugabo cyangwa umugore adatanze ibitunga urugo urukiko ubifitemo inyungu ashobora kuregera urukiko agasaba ko rubatandukanye.
icya gatanu ni uguhoza undi ku nkeke. Umuntu wemereye guhoza uwo bashyingiranywe ku nkeke, ndetse itegeko ryaranavuguruwe rinashyiraho yuko iki cyaha gikurwa no mu byaha mbonezamubano, kigashyirwa mu bitabo by'amategeko mu byaha nshinjabyaha. Gishobora kuvamo n'igihano cyo gufungwa. Rero iyo urukiko rukiguhamije uhoza undi ku nkeke n'icyaha, mwa bagabo mwe n'abagore muzabyirinda. Ihohoterwa rishingiye ku gitsina, impamvu ya gatandatu ishobora gutuma umwe mu bashyingiranywe n'undi aregera urukiko agasaba ko rubatandukanya. Imibonano mpuzabitsina ikora hagati y'abashyingiranywe ikorwa ku bwumvikane. Iyo hari ushatse kuyihatira undi akabikora batabyumvikanyeho, undi ashobora gutanga ikirego urukiko rukabatandukanya. Icya karindwi, kumara nibura imyaka ibiri abantu batabana ku bushake bwabo, nabyo umwe mu bafitemo inyungu ashobora gusaba ko urukiko rubatandukanya. Hari igihe abantu babana mu rugo, umugore aba mu cyumba cy'undi mugabo aba mu cye, batajya bahura, batagira aho bahurira bitewe n'uko babyumvikanyeho. Iyo imyaka ibiri rero yishize, umwe mu bafitemo inyungu ashobora gusaba urukiko ko rubatandukanya. Ruriya rugo rufite bene rwo keretse batagihari. Iyo batagihari rero, umwe atagihari muri bo na none, undi arengerwa n'itegeko. Ntabwo ushobora kuvuga ngo umuhungu wanjye wenda ntakiriho yitabye Imana ngo ujye ngo uyu kazana ndamwirukana ava aha ngaha, kandi yaraje mu buryo bukurikije amategeko, sibyo? Izo nizo mpamvu zikomeye zishobora gutuma umwe mu bashyingiranywe n'undi ajya kuregera urukiko agasaba yuko rubatandukanye, sibyo? Birumvikana neza? Aha, muzashingire rero ku mpamvu zumvikana, utazangiza amafaranga yawe ukajya gutanga igarama mu rukiko, wagerayo umucamanza akakubwira ngo twasuzumye ikirego cyawe, twakiriye ikirego cyawe tugisuzumye dusanga kidafite ishingiro. Nagira ngo rero nongere mbibutse ikindi kintu gikomeye kijyanye n'imicungire y'umutungo hagati y'abashyingiranywe, ari nayo ngingo dusorezaho. Itegeko nomero 27 bare 2016 ryo ku wa 8 Nyakanga 2016 rigena imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe, impano n'izungura. Biteganya uburyo butatu bw'imicungire y'umutungo hagati y'abashyingiranywe, aribwo ngira ngo mbanyuriremo, nanabasaba no gutega amatwi neza kugira ngo tuze gusoza munahitamo uburyo butatu. Uburyo bwa mbere ni ivangamutungo rusange. Uburyo bwa kabiri ni ivangamutungo w'umuhahano. Uburyo bwa gatatu ni ivanguramutungo risesuye. Uburyo bwa mbere, ivangamutungo rusange, ni amasezerano abashyingiranywe bagirana bumvikana gushyira hamwe umutungo wabo wose, uwimukanwa n'utimukanwa, ndetse hakiyongeraho n'imyenda yabo buri wese yari afite, byose bigahinduka umutungo rusange. Ni amasezerano abashyingiranywe bagirana bumvikana gushyira hamwe umutungo wabo wose, uwimukanwa n'utimukanwa, hakiyongeraho n'imyenda yabo, yaba iyo umugabo yari afite cyangwa umugore, bakavanga byose bigahinduka umutungo rusange. Ndatanga ingero, umuhungu yari yarafashe umwenda muri banki agurira ababyeyi be isambu, hanyuma ashakana n'umugore uwo mwenda atararangiza kuwishyura.
cyangwa se umugore yari yaragujije muri banki amafaranga ajya kubakira iwabo hanyuma mushakanye akishyura uwo mwenda. Iyo mumaze guhitamo uburyo bw'ivangamutungo, uwo mwenda nawo murawuteranya ugahinduka umutungo wanyu, sibyo? Ntabwo uzavuga ngo wari ku mwenda ntabwo nzi icyo wawufatiye, upfa kuba warahisemo uburyo bw'ivangamutungo, uwo mwenda uhinduka uwawe. Iyo wa mugore wawe atagifite ahakura ubwishyu, urawishyura, sibyo? Ndetse n'iyo udafite aho ukura ubwishyu, umugore ariwe ufite wa mwenda wafashe ukemura ibibazo by'ababyeyi bawe, nawe arawishyura iyo yahisemo uburyo bw'ivangamutungo rusange, sibyo? Aha rero ngira ngo wenda hari n'ibyo tutajya tubabwira ariko biteganywa n'itegeko. Buriya umuko ategetswe ntabwo ari ukubisaba, ategetswe kwita kuri sebukwe na nyirabukwe, nari mubizi ni itegeko. Buriya sebukwe abona yuko ntacyo wamufashije kandi ufite ubushobozi, afite uburenganzira bwo kujya mu rukiko akarega, urukiko rukagutegeka yuko wowe umukwe we uzajya umugenera amafaranga amutunga iyo adafite ukundi abayo, arimo bizi bishingiwe. Ubwo ni uyu munsi mukimara gushyira umukono kuri aya masezerano, uwo mutungo wanyu wose muraba muwuvanze, muraba muvanze uwo muzahaha muri kumwe uhereye uyu munsi. Ariko niba umukobwa yari yifitiye akamodoka yagendagamo iwabo, ashobora guhitamo kugaha undi musore bari inshuti wenda atagishakanye nawe, ntabwo uzatera amahane ngo iyi modoka kuyitanga. Mwavanze umutungo w'umuhahana mwashatse muri kumwe, ntabwo ibyo umuntu yari asanganywe mutari mwashakana bikomeza kubirye, abigiraho uburenganzira busesuye kubitanga, kubigurisha, kubyikenuza, ntabwo ushobora gutera amahane, sibyo? Ubwo ikote umugabo yaje yambaye uyu munsi n'irye yari yariguriye n'irye, nuhitamo ivangamutungo w'umuhahano ntabwo azajya kuriha umuntu ngo uvuge ngo iri kote kuritanga. Ariko uwavanze umutungo rusange najya kuritanga azabanza kugisha inama umugore, amubwira ati iri kote ko numvaga hari umuntu ushaka kuriha, sibyo? Ivangamutungo w'umuhahano rero ni umutungo abantu bahashye bari kumwe, ni wo waba avanze. Ibyo undi yari afite mbere akomeza kubigiraho uburenganzira, sibyo? Uburyo bwa gatatu rero ni ivanguramutungo risesuye. Ivanguramutungo risesuye ni uburyo bwa gatatu bugenwa n'itegeko mu micungire y'umutungo hagati y'abashyingiranywe. Ni amasezerano abashyingiranywe bagirana bumvikana gufatanya gutunga urugo rwabo, ariko hagakurikizwa ubushobozi bwa buri wese, kandi buri wese akagumana uburenganzira ku mutungo we, kuwikenuza, kuwugurisha, kuwugabira undi, kuwukoresha icyo ashatse, undi ataguhagaze hejuru. Icyo muhurizaho gusa minerivare z'abana mugiye kwishyura, umwe akazana igice kimwe undi akazana ikindi, ni agafuka k'umuceri mugiye kugura umwe akazana igice undi akazana ikindi, ni bya bindi muhuriraho mu rugo byo gutunga urugo, nibyo muteranye, sibyo? Ariko buri wese nanone agumana uburenganzira umutungo we. Nafatiye telefoni ngiye kuyitanga, umugore ntampagarara imbere ngo kutanze telefoni utangishije inama. Niba hari itungo mfite nshobora kuribagira uwo nshatse cyangwa nkarimugabire, ntabwo rihagarare imbere ngo uvuge ngo ariko iri tungo ni iry'umuryango. Icy'umuryango ni icyo muri buteranye, ibindi buri wese afite icyo undi afite, sibyo? Birumvikana? Ubu rero ni bwo buryo butatu buteganywa n'itegeko igihugu cyacu kigenderaho bwemewe. Umuntu ashobora guhitamo bumwe muri ubwo mu micungire y'umutungo hagati y'abashyingiranywe.
ndagira ngo rero nze gusaba abageni bari hano mudufashe mutubwire uburyo muhisemo hanyuma hasigaye twakira indahiro zanyu njye kureba uko murwubaka yewe Gatsinzi Emmanuel maze kumva uko icyo amategeko ategeka abashingiranwe nemeye nta gahato ko we Mukandasenga Petero Mira umera umugore ukazabana uko babyemeje kandi dukurikije uko amategeko abiteganya amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya yewe Mukandayisenga Petero Mira maze kumva icyo amategeko ategeka abashingiranywe nemeye ko nemeye nta gahato ko wowe Gatsinzi Emmanuel Andrea umugabo ukazabana kuko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda yewe bagabo Anthony umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Rwimiyaga aze kumva amasezerano uzaba nita Theonesti Umwari Jean Nsengiyumva na Dusabimana abana bakize Gerard Uwiringiye Imana Paul Sar Nsengeye Emmanuel n'Uwimana Solange Gatoya Gervas na Mukabarizi Anne Marie Shumbusho Jean Damascene Ayizabayo Rafid Ahidakiriza Jean Damascene na Mukantuheri Jeannette Gatsinzi Emmanuel na Mukandayisenga Petero Mira bagiri imbere yanjye ruhame rwa benshi nshingiye kandi kubasha mpabwa n'amategeko nemeje ko kuva ubu bashyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya
nagira ngo munyemerere duhereze abanyirurugo abageni kugira ngo badufungurire karibu noneho tujye mu kidara tujye kuganira ibintu bimeze neza nagira ngo mfashe nje agera hano baze gufata amafoto kugira ngo tuze gufata ifoto n'abandi bantu bakeneye kuzafata amafoto baze kubona hafi nje ari he nje ni hejuru hino nagira ngo munyemerere nakire umuntu kuri serivisi amhereze ibyangombwa kugira ngo duhereze ba nyir'urugo noneho bamufungurire kugira ngo tujye kuganira banya ko agatsinze ya madamu uyu munsi ni umunsi ukomeye umunsi w'amateka kugira ngo inshuti z'umuryango abaturanyi abavandimwe mudufungurire urugo rwanyu n'abageni bashaka muvuye rw'imbere noneho muduhereze karibu mu rugo maze ba DJ abantu bose ababyeyi muze kuvuza impundu uyu amashyi kandi ndizera ko mbona umeze neza ku maso nagira ngo mugerageze musindagire buhoro nyabuna n'abageni baracyari gatoya mwami mwabireba maze muzamure n'amaboko abiri mufatishije maze
bashitsi mwatugendereye inshuti z'umuryango Imana ibaho umugisha. Umwanya tugezemo rero ni umwanya mwiza cyane, umwanya wo guhereza ikaze buri muntu wese. Nagira ngo nsabe muzeyi kugira ngo atugezeho ijambo ry'ibanze, naza gucutsa cyangwa guhendera araza kuri nsubiza, noneho dutangire twashyira abashyitsi neza. Mwiriwe neza. Ni Twabyarimana Viseni. Abandi se wabo w'uwo mugabo wakaba ari se ndi murumuna we. Ubundi banyita Habyarimana Viseni ariko ubundi nitwa Mapepere Mufindusi cyasagutse ku ndege. Ndagira ngo rero tuvuge turanguruye. Hano ntihagire umuntu uvuga inabi kuko nta ineza yazindukiye. Munywa urwaga urwangano ruhunge, munywa amasaka y'amahoro muzasazana amahoro. Ni urugo rw'umugisha. Kwaje kunywa no kuganira, muze kudutega amatwi. Nubwo twavuye i Bugesera turi inshuti zanyu, turabakunda kuko aho uri zisaba n'uwatera ibuye. Uriya musaza w'amagambo arakoze rero, ndavuga ndanguruye, ni ukuvuga ngo aka kanya nabonye bamwe babitangiye, ariko abwira Nyiratebuka abwira Nyakigage nawe akizane hano. Uko hari abakobwa bari hari, hariho Nyiratebuka na Nyakigage baze hano, babe baza hano. Hanyuma kugira ngo twakire abashyitsi neza, tubifurije ikaze. Hariho abantu bavuye iwabo w'umukobwa, nababonye abo bagabo babiri bahagurutse, tubaze tubahe amashyi. Muzabwire kuri Imana data nyirega nkisenga rero nyamara nya y'ibitero by'abadayimoni abakica umutekano bose ndabamagana neza na ryose mbizo siyange abanyarwanda bari baha hantu byose byeze kandi biha umugisha ukiyobore mwami Imana ube hagati yacu ubaze kuturinda byamaje mu izina rya Yesu waducunguye. Thank you.
Nongeye kwirirwa? Yego. Yeza kuzwe. Eh. Yabwiye nyiratebuka, wateruke cyane atinze nigire. Eh. Imbambure. Twashaka kugira ngo igitaramo tujye gutangira. Abantu teragije rwo dufungura. Rafunike kasero kagira mu. Kandi nuzanga ari wakanyama uhita useka cyane cyo kizigira mu. Murabona ko bashyize agafi n'agafiriti aho gutungwa na capati n'amandazi bahuraga mu ijoro ryahinduka igihe hino kugira ngo nta bageni nabo ariho umugisha mu magambo yihuse make y'Imana reka dusengera amafunguro ubu ndetse haraboneka n'ibinyobwa byo gutunga imibiri yabo turasenze cyane kugira ngo Imana data twese wowe Imana Yezu igahumanura ubuhumanure ugeze bitere umugirwa neza kandi Imana data twese turakwinginze kugira ngo nawe uzuhabe kugira ngo tuhabane ni ukuri ibyo byose bishyize imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu amen. Eh ubwo nuko uvuga ngo gatsinzi na madamu we eh murakoze cyane ah ibintu bimeze neza muzeye ati nyabuna mugerageze muzani icyo kurya n'icyo kunywa gatsinzi ati mugore wanjye nkunda reka dufungure Thank you.
Ndagukunda